Yagiye arancomeka ngo njye ngo ndwaye sida, babu, ngo ndwaye sida. Umuntu ungana gutyo, ubyibushye nkanjye ungana gutyo, ubu ngubu ntabwo None ndwaye niba sida. wagiye ugiye kuzana ibyo byo kunywa, wagiye mu mirwano gute? Umva nkubwire babo, n'undi bagukweshebanye nawe warwanye, wigaragaje, uhagaragaje ubutwari bwawe. Izana utwo two kunywa wazanye twinywere. Si byo rata, twanarenzeho babu, twanarenzeho ni ukuri Gamani. kw'Imana, Tumanure. icyo kintu. Ni Manura ukuri kw'Imana. umujinya wanjye, manura umujinya, byarangiye. Kiri icyanjye nawe. Kugira ubone ko ibintu byahindutse, bitari ntakiri wa nyampinga wa wundi. Zose simwa zanze se. Nyampinga ndabibafashamo. Ubona ibyo nzabyihanganira kugera ryari? Ese ko njye narindi hano mu nzu, wigeze ubona nsohoka cyangwa nyura hariya ko? Amakuru ndayafite, ntabwo nije nihuruje. Njye ariko ndarengana? Yewe, ntabwo nje nihuruje, amakuru ndayafite. Njye sinari Subiza. nibereye hano mu Niriwe nzu ngo ko nkubitire umwana. Subira, mugenzi wawe arihe? Yagiye, asohotse none sinzi ahantu agiye hano ku muhanda. Kuki mutanyishyura kugera ku bundi? Mwebwe bimeze bite? Ha? Ariko iyo yabonetse Icya mbere murankubitira abana, ikindi cya kabiri ntimunyishyura ku gihe. Ariko singasekwe, ubundi mwanyishyura mute? Itabi rirabarizwa iwanyu mu nzu, abagore murahinduranya buri munsi. Hasi ibyo bintu bituziho koko, cyangwa ni abantu bari kudutera? Amakuru ndayafite, ndayafite ku buryo buhagije. Sojya mu mutuye hano mu karwa, mwe murabona mutuye mu karwa. Nyine ikibi cy'abaturage b'ahangaha baba bahimbahimba. We keba nayo nta soni. Mwebwe nimutitonda, nimutitonda se, nta makuru mufite y'uko inzu zisigaye zimeze muri Kigali? Mwebwe abagize Imana nabahaye rugari, mubayeho neza, mubaye mu mazu yanjye, mbishyuza ntabashyiraho ibintu by'igitugu, kubera yuko icyo gihe mutatangiye kuba ibirangare, mwishyuraga neza. None ubu ngubu musigaye mwarayobotse indaya gusa. Oya pe, uwo muntu we yarimo aratubeshyera. Ariko ubundi nta nubwo muzi ko kunywa ibitabi ari icyaha gihanirwa n'amategeko hano mu Rwanda? Ntabwo mwigeze mubimenya? Ubu hari umuntu wari wabona hano anywa itabi cyangwa? Amakuru ndayafite, ndayafite ku buryo buhagije. Ese wabona? Kandi wiburana nanjye si ubundi ndaburana nanjye, muraburana nanjye mu zihe mpamvu? Amazu ni ayanjye, abapangasi n'ababuze nabasora nkashyiramo abandi. Nta soni mugira? Basi mutu. Kugira naho mujye kuvugira urugo rwanjye muhutira abana. Ariko ibyo byo ntabyo nzi pe. Amakuru we. Ibyo byo gukubita abana ntabyo nzi. Dore mbese ubu urabona no ku maso no ku munwa simbisomaho, ntabwo areba. Abo bantu ni abadutera Kuki? rwose. So ubundi niba mbeshya, kuki mugenzi wawe adahari? Ntiyamaze gukora amakosa agatoroka akagenda? Arihe? Munyereke uza ahari. Ariko cyo ninkibona ndagipfura ubwanwa. Ni ukuri mutubabarire pe, naza ndaza So ubundi kumubaza. reka ubundi harya ubundi reka mujya kubyica mugatangira gutereka ubwanwa imburagihe, bwanwa bwasokonotse hajya ngo ni suna data, ngo niyo majyambere. Ariko boss, ubwanwa ntabwo aricyo kibazo. Naho niho bihera, niho bihera. Ahubwo uwo muntu wabikubwiye ayo makuru umucunge neza kuko azabeshyera n'abandi. Ngoke. Nese ko Mbese. dusanzwe twishyura? Ariko urabona ukuntu mbivuga mpagaze ku maguru yombi, urubwira ko mvuga ibintu ntazi. Erega abantu b'iki gihe basigaye bateranya abandi. Bateranya abandi niko arya. Ubundi ngo mugenzi wawe ari hehe? Nayabonye asohoka aragenda, nimenya yagiye kureba utuntu ku muhanda. Umva rero nkubwire, niba mushaka amahoro, niyaza umubwire ahite nyitaba. Turumvikana? Turumvikana? Ndamubwira. Okay, sawa. Nutabikora turaza kubonana nawe. Ntabwo iki gihugu ari akarwa cyangwa inzu zanjye zifite uburenganzira 800%. Mfite uburenganzira bwo kuzikoresha ibyo nshatse, mwebwe mutarimo nkashyiramo abandi. Nta soni? Umubwire aza nyitabe. Ariko umuntu waguhaye amakuru ntabwo Oya, yizera. wimbwira ubusa. Babo, bigenze ute babo? Ntabwo wari uhagaze aho se, ntabwo wabyumva. Njye numvise umutongana ariko sinzi ikibaye. Mwana, nari ndi roda, araje arakomanga, nkisohoka ahita nkurura njugunya hariya hanze. Ngo wabaye iki se? Byagenze bite? Ngo sinzi, ngo bamukubitiye umwana, ngo hano ngo haza ngo abanywatabi, ngo twarananiranye. Mani, ibintu nka 200 ntazi iyo biva n'iyo bijya. Gusa ariko ngomba gufata umwanzuro w'ibi bintu. Babo, ale ale ale, ikibazo ni ale. Ale se gute? Nyine urumva ale yamukubise. Ale se yamukubitiye iki? Uriya mukobwa yamagaritse Kidumbari, yamagaritse ambwira ukuntu ararwaye sida, ibiki n'ibiki, ibigambo nk'100. Ale rero niko kuza ahita, urabyumva nawe, gusa yamukubise aramubabaza. Kiriya cyana mana, nese ubu koko kiriya cyana arabizi ko kiduhigisha hasi hejuru ngo kitwirukanishe hano, none nawe arangiza aramukubita. Nese yamwihorera ko azi ko ari Nyine bigaragara umunyamaguru? ko ale yari yararambiwe. None ni njye bari kwishyura amakosa ye, ni njye uri kuyishyura. Babo, ihangane, ihangane, ihangane. Wari uri mu nzu, ntabwo uzi ibintu ankoreye. Babo, kwihangana bitarakunisha, ihangane. Kugeza ryari se? Oya, ubu tugomba kumuganiriza agahinduka. We waza unsangana nawe, ntabwo uzi Alan uko ateye. Uyu munsi ngiye ngomba kurara mfashe umwanzuro uko byagenda kose. Babo, umujinya utuma umuntu afata umwanzuro utariwo. None ngiye nkomeze mporwe amakosa ye? Nyine reka gukora ibintu ku bw'umujinya. Wowe bikore kuko ubona ko ari ngombwa kubikora, ariko ntubikoreshwe n'umujinya. Ngiye naramukavarinze guhera ku itariki ya mbere, amezi 12 arashize, twinjira mu wundi mwaka, amezi 24 arashize, twinjira mu wundi. Ubwo si ibyo bintu ni ibiki? Ni uruhinja se? Ni igitambambuga? Ahubwo reka nze nshaka inzu. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you dialed is not available. Please try again later. Babu, babu, babu. Urahamagara babu n'ibibazo wateje. Wiki? Ushatse kuvuga ruriya rwana? Ndagira nkubwire ngo n'undi munsi ruzongera kumenyana, nzongera nduhonde, n'undi munsi ndusekure, n'undi munsi ndudihe. Njye ntabwo Uzajya ubikora nshaka nyine agasuzuguro baba we. bigenderemo. Wiki? Babu, hariya bamuhananguye, bamukweshebanye ntareba. Eh? Babu, hariya baramukweshebanye. Inde? Ndirode. Yabimenye? Yabimenye atabimenya. Wiki? We n'umuntu agucira amasiri nkakubwira ngo iyo ugiye uraherayo, ntunamenye ibintu umuntu ari kukubwira, uzi ko nawe nabwiye ngo ugira. Se reka nawe ujye uvuga uvuze. Niwangiriye inama yimbwira, ube direct, uyimbwire ati nkugiriye ino nama. Neza ubwo urumva njye nayo ndamenya. Ubwo wagiraga ngo ugire inama ikidumbara ari kumva. Buriya nayo ndi kukubwira ngo ahantu ugiye uraherayo, kugira ngo ndebe kugira ubwenge bwo guhita ugenda kwa landirodi, ugahita umutanga ukireka, kugira nawe agere iwabo bamudubure. None wowe uragiye, wise wivumbura, uragiye, baba baraje baramukweshebanye ndeba. Ese Babu yabijemo ute ko ari njye wabikoze? Bikanze ari we wamukubise kandi ari wowe nyirabayazana. Ahubwo se ubwo buriya Land Lord ndamukira? Uramukira, nibyo nakubwiye nyine. Gusa Wowe uriya mugabo ni ujya ukora ibintu utatekereje. None se Babari? Baba ari mu cyumba. Bamukubise? Bamukweshebanye, ntabwo nkubwiye bamukubise, bamukweshebanye. None nawe gashyigira kuzanye, ni wowe usigaye. Kuko ngewe uri kundenganya. Njye niba umuntu ambwiye nabi, njye azongera kuvuga buriya bwambo, icyo ngusezeranya cyo ntabwo nzongera gushidikanya kongera kumuhonda. Ntabwo ngewe uri nkunda Ntabwo umuntu uzongera unyayejo. gushidikanya kongera kumuhonda. Aho urabona buri gihe ari aho ngaho Nyine ntabwo avuga, uzongera avuga. gushidikanya kumuhonda. Nzamuhonda. Igo. Eh. Nta Nzamuhonda. kibazo, uzamuhonde, babute nawe amudubure, umuhonde, babu bamukweshebane, umuhonde. Bizarangira uko bagenda bamukweshebana niko bagenda bamusohora mu nzu, bizarangira bamutaye hanze y'igipangu. Wese ko wasohotse ko utagiye ngo uherere badatongana se? Landlord ngo umukubitire umwana, mumukubitire umwana mu buhe buryo ko ataba yiyumvisha ukuntu mwebwe mukubitira umwana? Ubundi ko utantangiye njya kumukubita, ntabwo wandeba. Ntabwo nagukurira ugahita utangira kunombokera ukavuga ngo uradukubitana. Ntabyo wavuze wowe, ntabyo wavuze, utangiye no kwibagirwa ibyo wavuze. Wowe uri n'injiji. Eh, urantutse uri Ntabwo ngututse ngo urantutse. ntabwo Ngende ngututse. injiji. Ntabwo ngututse. Ngende injiji, ngende Ibyo ntabyo injiji. mvuze. Ndi ikigoryi. Nta n'isoni, uracyateza urusaku hano. Ufite ikihe kibazo? Eh? Njye nsigaye nirirwa nkubitwa hejuru yawe, amakosa yawe nk'ay'ibenzi. Njye ngiye gufata umwanzuro, uze kumbabarira nubona ko nahubutse. Si njye, ariko njyewe uri kundenganya. Njye ruriya rwana rwaje ruri kujya kwirirwa rubwira Nyampinga ngo njyewe ngo ndwaye sida, ngo njyewe ngo nenda gupfa, ngo ndabura amajoro 3 ngapfa. Njye ibyo bintu njye uyu Mbese ni ubwa mbere mbibonamo. uriya mwana bivuze? Ni kangahe avuze babu cyangwa ateje babu umunwa, babu akamwihorera? Nyeze babu ni babu, nanjye ni njyewe. Njyewe Alani ubu ngubu yara namufashe. Oya, we tuza. Alani namufashe aranga. Ndagusigana nawe. Eh, noneho ujye umukosereza isazi ko ari wowe uri hano wenyine, aza kudubure nawe. Wowe ukagenda se? Ariko nawe rero bavugira reka gukaza ibintu bifate ngo biremereze. Niba ubu ngubu umuntu yagukojeje agaki mu matama, ibyo bintu nibyo byajyaho bikakurakaza. Eh. Sekuru kukita agashyi wakarebaga, ndi kukubwira bamudo bagize ngo bari bari kugira ngo wowe uri aho ngaho wibereye muri mama yararaye, iyo uri undi mwana ari kuguzira. Harimo aragwana ama enveloppe, nawe ndimo ndarya amashoti. Cyakoza kubana n'imizigo niko bigenda. Ko nyine ubu buriya Sha, wabona nawe nyitanye. Babu uvuga nabi ku buryo uhise ubona ari umuzigo. Arega ku kantu wakumvishe cyangwa ntabwo wakumvishe? Ese ko wowe mbona Tekereza kabiri. byagushimishije Oya, kuba ntabwo byanshimishije, bari ariko kumbwira tekereza nabi? kabiri. Batakubwira nabi se ubundi uri kumva washyizemo ubwenge? Eh. Wowe wananiwe kujya kwirega none ngo Ese ko mbona wowe uri kubishyira hejuru, ubu njyewe njya ngiye kukurega nko kuri mama cyangwa kuri papa urukeje ejo bundi wankubise, uzi ngo wowe ntabwo baza bakaguhonda? Kuri mama wawe cyangwa kuri papa wawe gute? Gute umugore atinyuka gukubita umugabo? Umugabo aba yarembaye, uba wamurembeje, uba wananiranye, warembeje. Nanjye uriya rero yarandemeje, niyo mpamvu namukubise. Nta mugabo ukubita umugore, bigaragaza ikindi kintu ntakubwiye wowe utekereza. Bigaragaza igiki? Wowe ugitekereza, uri umuntu mukuru, uri umwana. Papa, bigaragaza iki? Ngiye maze guhamagara umukomisiyoneri, yanze kunye. Ahubwo nta nimero ya Kazungu ufite? Ndetse ibyo bintu uri kubigira sérieux koko? Ngiye ntabwo nkomeza kubana nawe. Ese papa, ko urakaye Mwana. kuko ubu ntabwo kunyitangira nk'umuvandimwe tubana, umuntu akaza hano akagukubita mu cyimbo Babu, cyanjye, wabaye Yesu kuva ibyo ni ryari? ibintu bigize. Kugeza Babu yabaye ryari? Yesu kuva ryari? Ese ko wowe numva umushyigikiye, nagenda intoki, uzamfasha Namushyigikira. kuyishyura? Namushyigikira. Uzamfasha kuyishyura? Eh. Kidumbari zamuguha muyibanemo, si we mwafatanyije kunkubitisha se? Ale baba arababaye, ibintu bamukoreye njye nabirebaga. Reka wowe bikinemo, reka widagadure gutyo, uvuge uko wishakiye. Sibyo, ni ibiki wikoreye? Ntabwo- Nese njye ntawe nakubwiye ko nari ngiye kuzana akantu ko kunywa, ko twari tubipanze, ko ariko nagize hariyo rukobwa rwatangiye nkumva ruri kumvuga vuga, yagiye arancomeka ngo njye ngo ndwaye sida, babu ngo ndwaye sida. Umuntu ungana gutyo ubyibushye nkanjye ungana gutyo, ubu ngubu ntawe None ndwaye niba sida. wagiye ugiye kuzana ibyo byo kunywa, wagiye mu mirwano gute? Umva nkubwire babu, n'undi bagukweshebanye nawe warwanye, wigaragaje, wagaragaje ubutwari bwawe. Izana utwo two kunywa wazanye twinywere. Sibyo rata. Twanarenzeho babu, twanarenzeho, ni ukuri Abandi kw'Imana tumanure icyo kintu. Ni ukuri manura kw'Imana. umujinya wanjye, manura umujinya, byarangiye. Kiri icyanjye nawe. Iyi ni iyande? Iyi ni iyande? Ntazi ubwo ayo mafaranga bohereje ari gutuma uvuga amagambo angana atyo arangariye. Niba nanjye ariko nakiriye, you have received. Wese wayakiye, wakamfashe neza kugira ngo uyu munsi nkubesheho, kuko Nkora iki ahantu se? hose ngiye nkubwize ukuri. Nkora iki? Noneho nongeye no kugufasha aha, umubi wose uri buture uyu munsi uraba watewe inkunga nanjye, urumva? Ah, niko numva n'akantu uri bungurire kanca mu mazuru. Nuturi umubi urajya ube wukesha njyewe, urumva? Nuhagura ube wukesheje njyewe uyu munsi. Si ubwo bagukubise nk'akamiliyoni aka kanya byagenda bite? Aho sinasanga wakingiyemo imbere nakomanga ntunangingurire. Ayo mafaranga atuma uri kunyizamuraho gutyo arangana iki? Rimwe inyuma yayo iriho amazeru angahe? Kandi arana aha. Ariko ibibazo, mbonye miliyoni we! Nyine nawe bitekereze, ni ba bantu babona amafaranga ugasanga ntawe ucira, ntawe ugira gute, ukajya mu kabari ugahagarika abantu bose ngo nibasohoke hejuru y'ubufaranga bw'amafuti. Mpita nkodesha imodoka ukwezi kose. Ukajya he? Nkajya he? Nkajya he? Ngiye kumera nk'aba mutipe bayoberejeho amafaranga barabubikuje, ajya mu kabari ahera ruhande akubita, ashiduka yakubise na nyiri kabari. Unshyize mu bitekerezo bya kure, ariko ayo ariyo yose ni ayanjye. Ahubwo wowe nyaruka udasanga abajenti bagiye. Nkuzanira gake. Asobanura ikintu nka ntukizi koko, ehe. Ndakubisha ndagukwa amakaroni ntakawe. Ikigoryi! Njyewe ubona nywa Uzi ko naje igura amafaranga? Mani. Wese yose urabona ari umuntu w'umugabo wowe. N'undi munsi. Ese ko numva muri kumura njye, niba namumwemereye kumugura akantu, namubwiye ndajya kumugura Iyo umuhereza amaritiro yino cyangwa ngaho amakara. ugenda basi ukarutwa ukayima ji n'umwana w'ukwezi kumwe batamuha. Nawe urasuzugura, Ali, urasuzugura ugakabya. Noneho bivuze ngo njye nari ndagenda nkamugura uruntu rungana gutya. Aho kugira umugure yino wabyihorera, wajya wiyemeza ibyo ushoboye. Hari umugabo wemera ibyo adashoboye? Aka kaji n'umwana wiga muri baby, umwana wiga muri baby urabimuhereza akakubwira ngo njye sinyira uruhinja. None afata umugabo nka babu wakubaka urugo rugakomera, ukamuhereza akaji kameze gutyo. Ale, urasuzugura by the way. Ntabwo ngiye nsuzugurwa nyine n'ibingiye muyikaye na mubwire aze ubwo ngubwo mwinginge, ubwo ngubwo ndanywaka. Ngaho kajyane, ko mbona uri kuyireba, kajyane. Si wemeje kunywa ko ngako? Ngaho kajyane. Si kuki muri ubusambo? Kuki turi ubusambo se? Wowe kuki wayizaniye baba? Kuko utavuze ngo basika nimba nta mafaranga ufite, iyi wari kuyireka ukazana iyi ngiyi tukayisangira twese. Iyo uzanye akantu kameze gutya, ngaho reba nawe, reba, turi abantu babiri, umwe, babiri, umwe, dore babiri. Ubwo rero yose hakuriye igisambo wa muhungu we. Iyi ji bayita embe. Ngakira ugende unywe embe mugabo. Namwe muzinywe none. N'undi tena urigumuye. Ujya umfatanya na babu. Ariko ye ushyirwa nabi, ndayikunywera kugira ubone ko ibintu byahindutse, bitari ntakiri wa nyampinga wa wundi. Zose si mwazanze se? Nyampinga ndabibafashamo. Muzireke ndazinywa nzimare.